Ari kundi gahera afite ikibazo. Niyo mpamvu rero mise nkugarura kugira ngo ataza kumva hanze turimo turaganira. Kandi umva yambwe ngese ku kintu umbyizo ngo ubwire ni wahe ngo naje gukurebera mutoni ngo muvugane. Ngo kandi umbwira ko mutoni utaza hanze. Urabeshye. Nare ndavuga ati reka tirega bura nanye ndi mboraneke ni wahe ngo menye hano mutoni yamwohere. Ubu ndagije ubunuze ari. Ari hano. Ndagije nyine ndamujije ndamubeshye. Noneho uburyo mwikwe ndavuga ati reka kwa kubuza umugore wawe reka dushakishe uburyo tuburishe ni wahe. Kugira ngo ndebe ko namuvamo masumidi yari kumvumbo. Nari kuvuga ngo ukize. Urumva yamenya ko nza ahantu urije nkamukira ariko usareka mubwire ngo turi babiri nta kintu kizatunanya ndakubwiye ngo gendu cyakaze mu rugo umva ukore ubwo ndahacakaza ariko ma muri hariye na makuru yagutanga ariko atagutanganiza naho ndabane yagune umva ukore mu mizino mu miganda uce hasi nibikunanije ase burura mukubwira abona ari bumbwire iki ariko umva je nibikunanire uko ryo bwabagajewe ndaza wumvise Ngo kandi umbwira ko mutoni utaza hanze. Urabeshye. Nare ndavuga ati reka tirega bura nanye ndi mboraneke ni wahe ngo menye hano mutoni yamwohere. Ubu ndagije ubunuze ari hano. Ndagije nyine ndamujije ndamubeshye. Noneho uburyo mwikwe ndavuga ati reka kwa kubuza umugore wawe reka dushakishe uburyo tuburishe ni wahe. Kugira ngo ndebe ko namuvamo masumidi yari kumvumbo. Nari kuvuga ngo ukize. Urumva yamenya ko nza ahantu urije nkamukira ariko rega ndo wakuzi ko bya bintu bise ya bintu birakometere nuko yagogere yarani ariko sarambaza icyunda rambaza icyarambaza ntabwo mbizi gusumba nkufite ya makuru ne yambwira ahubwo ayo makuru numvise ibikuba byaciye ibikuba byaciye ni wayi araza kwitanuka tuka ayo makuru nange ubwanye naraye ntasinzirize urumva amakuru maze kumenya none nuko rakaje kuva muri baro reka cyane rwose yakagiye kuva muri rugo mama twa naramucase numva ko rakagiye kuva mu rugo kandi narubona njye gusenge wawe yavuye mu rugo shangazi nawe yarashe shangazi yavuye mu rugo twakubitanye bamuherekeje arangije nyine arantonganya ngo ngo narananiranye bose nk'ubusoso ngo ko mukuru wagiye kugenda ngo urabona mama batazitwa n'agahinda ngo iki ngagiye kugenda rakijyewe simbiza hana giye kuti rakiye abagiye kujya hehe ngese ndabizi yaba se agiye gushaka profesa bakabana simbizi nabyo byashoboka uzi ko yaba agiye gushaka profesa gusa nyine urumva ko nawe kwa ibyacu umva bya imbwa zawe zibirwaniyemo noneho narateke ubu ni ukuvuga ngo ni ugushaka bubi na bwiza ushakana na kugira ngo Black ave hariya aza ashakane na profesa tugomba guhagarara Ese kitu machaka gutekereza yuko rakashaka ko agiye kuvamura rakagiye gushaka zigenda gutekereza niyo mpamvu rero umva bigomba guhagarara byose bigahagarara ahubwo tukitambika hakirikare naho ubundi bitabaye ibyo ngibyo urisanga umva urongera nyine ugiye umva ntaho umva ndakubwiye ngo ntago ndi bupange ngo amasaha ntago ndi bupange ngo iminsi ibiri iminsi umva bigomba guhagarara ariko we nanone ngo tikintu nisekereza ubundi Profesa cyangwa niba araje mu rugo ntago ese bijya kuvugwa mbere hose sete ntabwo yari ari mu rugo ngo ntabwo yari ari mu rugo sete yashobora kuba bino bintu byose abifiteho amakuru urumva kwaka ibintu byose urabizi byazaga hano hariya mu rugo naho yari ari ku ibere ashobora kuba hari ikintu abizikane ko ajya wenda no kubipanga ibyo kubana ntabwo babipange kuri telefone buriya profesa yaje mu rugo kugenda tukamufatira ikintu kimutera ubwoba hano Seke yari ari mu rugo ibi byose twese tutaramushimye n'amasenge ari masenge yari aha masenge we yari yaragiye
yaje yaragiye ariko ndi guteka ko ibintu byose birimo birapawa arabizi tugomba gukora buryo ki buryo ki turamubabaza kandi aravuga ukuri ahubwo se sanga wacanyiza aravuga ukuri kandi natanavuga ukuri agace ntabwo yaguye wabuze birase gukabuka ntago ntago so ubuzima buraryo ntago umuntu yakubaza ngo n'iyo wabandi wabo kubana bagomba kugera ngo bahugeraho ngiye kuneka ubu twaba turi injiji twaba turi inkoko twaba turi iki gusa nawe none se nawe kibura none se profita nano ubu ngubu se ntago urahubona mukuye hehe kwa taraya ko genda kwe ngo naryamye mu masaha atari z'ijoro saa sita z'ijoro ntabwo yaraye nazinduka nzi ko byibura yatashye mu masaha 8 nasinziriye cyangwa sha migambi yacu hari ikintu yaba yize arere kwa none se ni gute atagitaha ngaho ni akazi kesha no kuvuga ari mu rugo ahubwo ntakihaze ngo ni akazi kesha mu porofesa yihugiyeho wumvise cyane ko wumva ari kukubwira umugore ngo naze babanje wumvise ntabwo bazabana ariko afite akazi kesha ariko ni ukuvuga ngo yego ko mara isi nijoro ntabwo porofesa abizi kuko ntabwo yerekwa niyo yarota avuga ngo ni ukumpemukira ntabwo yabiha agaciro yavuga ko ari inzozi wumvise turi kugana ariko akose soso ubu ngihe byanyubiye nanjye rero ubu nabuze icyo fata n'icyo ngira bino bintu rero ndumva birimo birara birimo urushishu birimo urushishu none se ni gute nge ntabwo mbyumva ariko uko byagenda kose ni ukugenda tukababaza senti akatubwira imva n'imvano birumvikana ariko gihe hari akandi kantu ntekereje kahise utwo bwa masenge wawe yazaga mu rugo yasabye ko naba ngiye wiwe iwe kuba ari ko banana shangaza ngo nangiye wiwera ngiye nkaba ndimo ndatekereza ko kwa masenge wenda afite ubushobozi wenda yaba agiye kumujyana wenda akareka kubyarira hariya none se ibi bintu biraca none se raki akagenda akicara kwa shangaza akicara ariko shangaza ubu adafite amafaranga none amafaranga arafite pe shangaza ari ishobora none kandi none buriya bitewe n'uko hari mu rugo barwanya wenda mama yamubwiye ko wenda nta n'umutekano yaba afite hari amugiye naba mbaye kubera ko nanjye impamvu mbitekereza mbese soso kubona porofesa ukuntu ameze n'ukuntu akunda araki yamujyana adasabye adakora badateye igikumwe ntibasezerane ibyo ngibyo byo ntago byashoboka kwako ntago ariko ibyo ari byo byose ntago yakwishyingira sibyo wenda nabo urakurindira ngo abanza abyare wasanga wenda ashaka ko azamusaba akanamuko wenda akamutwara ngewe ubona amategeko sibyo niyo ariko nanone twabuze ikintu reka mubwire reka mubwire ibi bintu biracanganye ariko natwe ntabwo turi abana sibyo umutwe umwe wigira inama yo gusara gusa reka mubwire ngo turi babiri nta kintu kizatunanira ndakubwiye ngo genda ucakaze mu rugo umva ukore umva ndahacakaza ariko mama uri hariya nta makuru yagutangaza ariko atayagutangariza naho ngaho umva ukore mu mizi no mu miganda uce hasi nibikunanira ase buri uriya mukobwa urabona ari bumbwire ariko umva njye nibikunanira uko ariyo bwabaga njyewe ndaza wumvise ntabwo nzi njye ndaza mbacakaze nkora iyo bwabaga nzi neza ko mpava amenya ukuri nibyanga nibyanga nabo ubwabo ni abasenga paka bambwiye aho urakagira intoki wumvise ibyo se ni ibiki umva tugomba guhaguruka ariko ni ukuri mana kuva nabera mbonye ibintu binteshe umutwe nta buri kintu ugiye fatanya nitwe turi kuwitesha ko nta kantu koroshye nimba senti yahari mama akaba ahari raka akaba ahari ariko buriya mama urabona yakubwiye ngo yagukunga ngo nta cyangwa se buriya masenge wawe wowe ugiye ukamuneka buriya masenge wawe ntakuraze ko njye twahuye avuye mu rugo mbona bamuhereje umva nkubwire niyo masenge ntakuri yabaze njyewe nakuyeho nta muntu n'umwe ntinya ari mama simutinya ari shangazi simutinya ari raki simutinya uwo ari we wese uwo ari we wese yemwe na porofesa simutinya wumvise njye ndakubwiye ngo ndabihagurukiye ariko namufasha wumvise njye ndabyinjiramo ariko mbona byakunaniye nibimara kukunanira wumva njye ndabyinjiramo ndasesa wumvise ndahera hasi nzamuke kandi cyo nzicyo niko ndikubwira ukuri oya nanjye ngiye kugenda ngerageze mu mbaraga zanjye zose ngiye kugenda uriya mukobwa ngo nisekeye umva ndemera umva n'icyuma nagifata nyicanire cyane nagiye gushyira imbere icyo nzi cyane utugambo twose yabaze aratubwiye umva nta mbere uri hariya nta kintu yagutangaza nabyo nawe azabivuga ndakubwiye ngo senta niyanga kuvuga mama natavuga rakazavuga raki natavuga shangazi icyo nzi cyane ko azavuga abo ubwo ufite abantu bane icyo nzi cyane ko azavuga ntabwo nzabura umuntu ugeze ukuri ntabwo njye nzabura umuntu ubwiza ukuri mwumva bimeze ariko nta mpamvu yo kumva nta mpamvu yo kumva umuntu ukomanga se wowe wageze hano ngo nageze hano ariko soso
soso noneho arimo arapangana ni waisha Mwana kumba Mwana kumba Gayera, No, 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 no